ubu ntakwire guhunga abakora ibitari byo. None se nyoko niba ari umunywi inzoga ukabutunzwe n'ibyo asambanira ukavuga ngo uragenda uzongera kuba mu rugo rugo, ninde uzamukura ku busambanyi? Ninde uzamukura ku nzoga kandi ari weho wamenye ukuri? Aha, urahaguma niba nirebera kwihangana kwawe niko gutoterezwa i Babuloni. Niki cyabwira umuntu umunyedini mwiza utari umukristo? Umunyedini yerekana ugukiranuka kwinyuma. Umunyedini akiranuka inyuma, umunyetora agakiranuka imbere. Ubundi niko ka difference gatoya. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo mwambare birebire arabimanura bikagera ku birenge. Iyo bavuze ngo mutege n'amatwara yafuka. Iyo bavuze ni ukuvuga ngo umunyedini nyine yerekana inyuma cyane akarenza. Ahase ntashobora kubyerekana ari ukugira ngo nyine yubahishe Imana. Ni kuvuga nti umunyedini nyine iyo ubutegetsi bw'isi ntabwo bushobora kugora itorero hatari idini ryatunze agatoke, kuko abanyedini b'ibigugu banga ko hagira ubaka abantu. Abafarisayo bangaga ko Yesu abaka abantu. Idini kibi cyaryo nuko hari uri hemberwamo n'utari hemberwamo. Icyo kibazo cy'idini ntari nkitorero. Idini hari uhembwa n'udahembwa, hari uhembwa menshi n'uhembwa make, kandi atakurusha amashuri, atakurusha n'ubushobozi, kandi yitwaza noneho Bibiliya. Yego, umuntu rero utahembwe abandi bari kwandagara, abundi bari kurya, nawe muwe yatanzeho nawe arayifuza. Niwe bavuga atari ko ntunze agatoke bakayagabajya akaba make. Yego, ntunze agatoke kuko ni ubizi neza. Waruzi ko iyo ubonye umuntu avuze ati rero ngewe community rananiye ngiye gutangiza irindi, na akanyungu yarwaniraga, ntabwo ari ukuri yashaka kumenyekanisha. Iyo umuntu avuze ngo ngiye gutangiza irindi ntabwo ari ukuri ashaka kumenyekanisha, ahubwo hari akanyungu yarwaniraga. Oya pasi, burase ntiyababonye ko wenda yaba ariyo nzira nziza. Oya ndavuze ngo umuntu wamenye ukuri ntabwo avaho yatoterezwaga atari yamenyesha uko kuri aho, atari yakumenyesha abantu baho. None siko bataye kandi akaba bitabazimiye barakugeraho bati. Rega kuko atambarira birebire gushimwa n'Imana, ahubwo yambarira birebire gushimwa n'abantu. Izo mpamvu ahinduka umucamanza w'abambaye ibigufi. Bice kikugaragaza umunyedini. Pastor, aho ngaho sinyuzwe. None se ntashobora kuba yambaye birebire noneho ari ishaka ry'umurimo w'Imana kugira yubahishe Imana? Ishaka ry'umurimo rivuye mu mutima arabakunda, ntabwo abacira imanza. Ako kantu ishaka ry'umurimo rivuye ku mutima arabakunda, akunda babandi bambaye. Ese kubakunda ni gute pasi? Kubakunda ni ukuberera imbuto, noneho bagashaka kumwigana kuko yabakorigiriye neza. Ntabwo abacira imanza. Ntabwo abacira imanza, ahubwo aberera imbuto. Ni ukuvuga ngo urugero, yego, umuntu akubwiye ati bene data muve mu bujura, muve mu busambanyi, kandi buri wese akunde mugenzi we nk'uko yikunda, undi ntabivuge. Akavuga ati waburaye nashira agatoke hejuru ati ngiye, ati fata igihumbura agasukari k'abana. Uwavuze ubutumwa ni uwuhe? Washyizemo n'agasukari ku mwana. Nibyo mpamvu aberera imbuto akareka kuvuga menshi. Ese buriya pastor, noneho niba ari uko bimeze, amadini ubu ngubu ubona ari mu nshingano zo gukora umurimo w'Imana nyine bazanira abantu kuri Kristo, cyangwa ubona intego barayitaye? Urumva ko bifataga neza ariko ntibave i Babuloni kugira ngo kwa kuri bafite basenga Imana kumenyekane mu babatoteza. Yego, ntikwagezeyo. Bamaze kuvamo ngo barabihumuriza basanga nta n'umwotsi. Nebukadneza bati kuva uyu munsi ndategetse ngo umuntu wese mu gihugu canje natubaha Imana ya Danieli agende oya acishagagurwe iwe hahinduka icavu
cyangwa se aho ngeneye kumubona naho uwo ndabona ni ugutemagurwa iwe hagahinduka icyavu natubaha Imana ya Daniyeli simvuze ngo mureke zacu ariko zabaye za Kadogo zabaye ziciriritse zabaye za Kadogo kuko nta yindi Mana ikiza bene aka kageni niko havuga nta yindi Mana ikiza bene mwese rero mumanze mwubaha Imana musanganwa ariko mumanzi ya Daniyeli ibi imbere ubwo se Daniyeli kwihangana n'abasore batatu ntibatumye bayimenya none se bavuga ngo i Babuloni dufashwe nabi reka twigire i Fenisiya cyangwa tuje Paris muri ntuza muri Filisite cyangwa tuje muri Arabiya byari kugera biti ngirye ibanga ry'abantu batari bamenya hari ibintu bijya bihanurwa ukajya kumva ngo wenda ngo mu bihe biri imbere ngo mubitegereze ngo hagiye kubaho wenda inzara hagiye kubaho ibintu bikomeye hagiye kubaho ibintu nka biriya pastor ubundi akenshi biriya bintu biba ari ubuhanuzi bw'ukuri cyatubwira ko ari ubw'ukuri bari gusubira mu byanditswe byera waba ari gusubira mu byanditswe byera kuko niko bivuga ahubwo noneho abadasoma bakagira ngo anabyeretswe bari gusubira mu byanditswe byera umuntu uvuga hagiye kuba inzara ikomeye hagiye kuba intambara ikomeye hagiye kumeneka amaraso akomeye bari gusubira mu byanditswe byera ntabwo aba yeretswe ibyanditswe byera birabivuga se birabivuga ese ubundi pasi none se ko ibyanditswe byera bidatanga itariki warayitanga wapi benshi nayo batanga aravuga ati mbira bigiraje na Bibiliya ariko ivuga imyaka 2000 ese ari vuga ngo ndaza vuba none tugeze muri 24 2025 iyo ndaza vuba sikiri vuba nawe niko ahaguruka akavuga ati mu kanya gato hagiye kuba ibibazo bikomeye nibi ari gusubiramo nibyo ngibyo none baba bashobora kuba bagiye bagakopiya akabisoma akaza akavuga ati Imana irambwiye we arahimbagwa Imana irambwiye utarahasomye akagira ngo ntari gusubira mu byanditswe kugira ngo umuntu amenye ko akiri mu itorero rya Kristo nk'umugeni wa Kristo yego nibiye bimenyetso yarebera kuko ngiye ukuntu ndi kubyumva igihe utakiri kubona amakuba igihe utakiri kubona ibintu by'intambara aho hafi ishusho y'itorero riri gutakara uba wabigize ibinyoma byiza uba wabiremekanije bikubaka ibinyoma byiza oya da igihe uri kubona wowe ari amahoro ukuri ariko wavuga ukuri ukamara kangahe wowe oya nawe urebye vuga ukuri turebe iminsi uzamara kwari ukuja kuvuga ugakinga waje kuvuga ukuri kuko umunyetorero ntabwo yifata yavuga ukuri vuga ukuri nawe we kwifata turebe uko Nebukadineza yabwiye abasore batatu arababwira ati narebye igishushanyo kandi nta kindi ni ukumva amabura n'amasabuka n'amakoronemize n'imyironge mugapfukama mukubarara kandi ntacu birabatwara ariko ni mutubarara kurikije urwego ndimo nihe Mana yabankiza kurikije iyo urebye ibihe turimo isi ya none turimo ugasoma neza ukurikije uko wabisomye wowe ubwawe nubwo tutazi gahunda y'Imana pastor niki cyaba gisigaye ngo Kristo agaruke umukristo nk'itorero rya Kristo umwe ufite ubugingo muri we yakitwara te yabibamati uko yabibamo idini na politiki bihurira he ese ibyo bintu byombi bishobora gukorana ese biruzuzanya birahabanye ubundi pastor idini na politiki bitubwireho hanyuma pastor ugiye kutuganiriza ku kintu kimwe abantu benshi nibaza ko bajya wenda bashobora kuba batagifiteho amakuru ahagije cyangwa se wenda bashobora kuba bafite atariyo ubundi pastor nk'umuntu wize theology ukagera ku rwego rwa doctora idini na politiki bihurira he
ese ibyo bintu byombi bishobora gukorana, ese biruzuzanya, birahabanye? Ubundi pastor, idini na politike bitubwireho. Tubanze dusome ibyakozwe n'intumwa 4 umurongo wa mbere kugeza kuwa 4. Ibyakozwe n'intumwa eka magere ibyakozwe n'intumwa ibice bingahe? Ca 4. Igice cya mbere ca 4. Yego. Umurongo wa kangahe? Wa mbere kugeza kuwa 4. Bakivugana n'abantu, abatambyi bazana aho bari n'umutware w'urusengero n'abasadukayo, bababajwe cyane nuko bigisha abantu bababwira yuko kuzuka kw'abapfuye kwabonetse kuri Yesu. Ongera usubiremo umurongo wa mbere. Bakivugana n'abantu, yego, abatambyi bazana aho bari n'umutware w'urusengero n'abasadukayo. Tarabyere urekeye aho gusa. Abatambyi n'abakuru b'idini. Yego. Umukuru w'urusengero niwe nyiraryo. Yego. Abasadukayo ni ishami ry'idini. Aha. Urumvikana? Yego. Nibo noneho bahagurukiye gutoteza uwo muntu uri kubwiriza ibya Yesu. Idini rero ryo nta kibazo rifitanye na politiki. Idini nta kibazo rifitanye na politiki kuko ari ugutoteza rifatanya na leta gutoteza idini. Gutoteza iki? Urabona gutoteza bera nuba ngo urabona ko abahagurutse n'abanyedini. Yego. Kandi noneho rero ubutegetsi bw'isi ntabwo bushobora kugora itorero hatari idini ryatunze agatoki. Ako kantu gasubiremo. Nongere mvuge ngo ubwami bw'isi, yego, ntabwo bwakwita ku by'itorero rikora hatari abanyedini batunze agatoki, kuko abanyedini b'ibigugu banga ko hagira ubaka abantu. Abafariso bangaga ko Yesu abaka abantu. Pastor, reka nsubiremo wa murongo mbanze mwumve neza noneho. Yego. Harya ni ibyakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa mbere. N'abantu musome muwumve neza. Muwumve neza. Bakivugana n'abantu, abatambyi bazana aho bari n'umutware w'urusengero. Yego. N'abasadukayo. Yego. Abanyedini gusa. Nuvuga ngo ibidini by'ibigugu nibyo bibazwa ko umuntu yatangije. Kuko nta handi urakura abantu uretse mu babo. Nukura abantu mu babo rero icyacumi kiragabanuka. Biraba bipfuye. Icyacumi kiragabanuka. Kandi cyubahiro cy'umuyobozi w'idini na umubare w'abantu. Waruzi ko ushobora gutumira umuntu umubwiriza butumwa w'ikirangirire uvuye Dar es Salaam yasanga ari 6 ntakore. Cyane. Akabati narinzi ngo ni igiterane nyine. Hose abantu 6 ndavuga ngo iki ndababwira iki. Noneho rero iyi torero ritangiye bikaza rifite amabwiriza masha nta handi rikura abayoboke uretse mu madini. Yego. Ubwo rero idini ryo ribabazwa. Ritari rirwana kubera ko ribaye babajwe nuko bari kubajyana. Bayanya abantu. Noneho rero mu dini ry'ikigugu niho haba harimo n'abayobora mu nzego za leta. Biri kumvikana. Ndakumva. Idini ry'ikigugu ryose riba rifite abadepite, riba rifite abaministre, riba rifite abaguverineri. Ako subwo mu itorero ho ndiyabahamo abantu nkabo. Mu itorero riri gutangira riba ritari ryabagira. Boya ndavuga itorero apana idini. Yego. Donc rya torero twavuze ryitwa umugeni wa Kristo. Turi kuvuga ibyo kubana. Itorero ritangiye risanga ibidini bifite abantu. Yego. Noneho bo bakaba ari no mu nzego za leta. Yego. Abo rero bari mu nzego za leta kandi bakaba bari muri ayo madini bavuga bati uyu muntu aratugora. Utatangiye. Reka kuko dufite tubana n'abafata ibyemezo. Ahubwo reka nitwe turabafatira ibyemezo. Abantu bakibwira ngo ni leta yatoteje itorero. Kandi ari idini rikomeye ryatunze agatoki. Nuvuga ngo reba amadini y'ibigugu. Utangije itorero agaceceka.
ntaco leta yagutwara bakwihorera kuko leta yo uri kuyifasha kugabanya abajura na bamayibo ariko amadini hubwo uraka abantu niyo ari buza icacumi kigasubira hasi kandi bafite ministre uhasengera abo ni waragenda akavuga ati nyamara murebe umutekano neza abyita guhungabanya umutekano ntabwo abyita gutangiza itorero hanyuma se pastor ubwo icyo nibaza noneho tubwire itorero nk'umugeni wa Kristo rihura gute warihuza gute na politiki itorero ni imitima y'abera imitima y'abera Imana izi itunganiye Imana imitungo hari imitima itunganiye kuko ntugire ngo abari mu madini bose bemera amabwiriza y'ayo madini hari abababaye hari abatabyumva hari abababajwe n'imyifatire y'amadini bakavuga batari ko suku twari dukwiriye kumera noneho rero igisubizo kuva mu dini ugahunga kubera utishimiye ibikorerwamo uratsinzwe gute se uratsinzwe kuko ikigaragaza ko hari ukuri wamenye ahubwo urihangana ugatoterezwa muri bo kugira ngo bazabasangize kwa kuri kugira ngo wowe asaba ari uzabasangiza kwa kuri kuko iyo umenye ukuri iyo umuntu avuze ati ngewe ibyari radini birananiye nuvuga ngo wabonyemo amafuti ariko nawe ukuri kwawe kujyana te nuko kwirukankana kandi ariko ko gukosora ibyo wabonye nawe ubutsinze sibyo noneho rero ahangaha nugira ngo abantu bahatekereze neza Daniel ari i Babuloni ni umukristo uri mu bapagani kuko ni umwizera wari mu gihugu cy'abanyamahanga bizashushanya umukristo uzicarana n'abapagani ariko si Daniel kugira ngo aneshe yavuye i Babuloni oya kugira ngo aneshe se yarwanije abi Babuloni oya kugira ngo aneshe yifashe neza ahubwo imbere y'abi Babuloni yifashe neza baramutoteza ariko kuko yari afite gukiranuka kwemerwa n'Imana ukuboko kw'Imana kurahaba umuntu ntakwiriye guhunga abakora ibitari byo none se nyoko niba ari umunywi w'inzoga ukaba utunzwe n'ibyo asambanira ukavuga ngo uragenda uzongera kuba muri urwo rugo ninde uzamukura ku busambanyi ninde uzamukura ku nzoga kandi ari weho wamenye ukuri urahaguma n'Imana irebera kwihangana kwawe niko gutoterezwa i Babuloni noneho rero pastor buriya rero iyo umuntu ese ubundi pastor reka mbikubaze gutya kugira ngo umuntu amenye ko akiri mu itorero rya Kristo nk'umugeni wa Kristo ni ibihe bimenyetso yarebera kuko ngiye ukuntu ndi kubyumva igihe utakiri kubona amakuba igihe utakiri kubona ibintu by'intambara aho hafi ishusho y'itorero riri gutakara uba wabigize ibinyoma byiza uba wabiremekanije bikubaka ibinyoma byiza igihe uri kubona wowe ari amahoro ukuri ariko wavuga ukuri ukamara kangahe wowe oya nawe urebye vuga ukuri turebe iminsi uzamara kwari ukuja kuvuga ugakinga waje kuvuga ukuri kuko umunyetorero ntabwo yifata yavuga ukuri vuga ukuri nawe we kwifata turebe uko Nebukadineza yabwiye abasore batatu arababwira ati narebye igishushanyo kandi nta kindi ni ukumva amabura n'amasabuka n'amakoronemize n'imyironge mugapfukama mukubarara kandi ntaco birabatwara ariko ni mutubarara kurikije urwego ndimo nihe Mana yabankiza kurikije urwego ndimo nihe Mana yabankiza usomye muri Daniel igice cya 3:15 basome uhasomye ni kwavuga reka twikomereze noneho baravuga bati mwami nta mpamvu yatuma tugusubiza iryo jambo niba ari ibyo wateguye
imana yacu dukorera Yego. ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana wateguye kutujugunyamo Yego. kandi yadukiza n'amaboko yawe nyagasani ariko niba yashatse ko dupfa none naho itadukiza ntabwo turapfukamira igishushanyo warebye no gukorera imana zawe. Yego. Urumva ko bifataga neza ariko ntibave i Babuloni kugira ngo kwa kuri bafite basenga imana kumenyekane mu babatoteza. Yego. Ntikwagezeyo bamaze kuvamo ngo barabihumuriza basanga nta n'umwotsi. Nebukadineza bati kuva uyu munsi ndategetse ngo umuntu wese mu gihugu canje natubaha imana ya Danieli agende oya acishagagurwe iwe hahinduka icavu cyangwa se ahungeneye kumubona. Naho uwo ndabona ni ugutemagurwa iwe hagahinduka icavu. Natubaha imana ya Danieli simvuze ngo mureke zacu ariko zabaye za Kadogo. zabaye ziciriritse zabaye za Kadogo kuko nta yindi mana ikiza bene aka kageni niko havuga. Nta yindi mana ikiza bene mwese rero mumanze mwubaha imana musanganwa ariko mumanzi ya Danieli ibi imbere. Ubwo se Danieli kwihangana n'abasore batatu ntibatumye bayimenya. None se bavuga ngo i Babuloni dufashwe nabi reka twigire i Fenisiya cyangwa tuje Paris muri ntuza muri Filisite cyangwa tuje muri Arabiya byari kugera biti. Ngirye ibanga ry'abantu batari bamenya. Iyo ubonye umuntu avuze ati rero ngewe community rananiye ngiye gutangiza irindi na kanyungu yarwaniraga ntabwo ari ukuri yashaka kumenyekanisha. Iyo umuntu avuze ngo ngiye gutangiza irindi ntabwo ari ukuri ashaka kumenyekanisha ahubwo hari akanyungu yarwaniraga. Oya pasi burase ntiyababonye ko wenda yaba ariyo nzira nziza. Oya ndavuze ngo umuntu wamenye ukuri ntabwo avaho yatoterezwaga atari yamenyesha uko kuri aho atari yakumenyesha abantu baho. None siko bataye kandi akaba bitabazimiye barakugeraho bati. Rega hanyuma pastor ngiye akantu ntarumva neza. Buriya umuntu yakisuzuma akurikije amakuba amubaho. Oya hari n'ibyanditswe byera ariko. Ibihe pastor? Ibyanditswe byera bivuga ko umukirisa akwiriye kugenda nibyo tugenderaho ubu ntaho duhimba. Kuko amakubaho n'abanyashaka ya politike hari abayarenganirizwa. Kuko ati je ndi mu cama ca kanaka aho kugira ngo nkivemo. Hari n'abapfira ibyama bya politike ntibapfira ijambo ry'Imana. Ahubwo ijambo ry'Imana niryo rituyobora ibyo tugomba gukora n'ibyo tugomba kureka. Kuko abarengana ari benshi. Ariko ijambo ry'Imana mu Baroma igice cyawo ca 10 ngira ngo hasome. Abaroma igice ca 10 umurongo wa mbere. Abaroma igice cya 10 umurongo waho wa mbere haranditse kwa kabiri yego. Abaroma igice cya mbere umurongo wa kangahe? Wa mbere uruzamanuka ndakubwira aho uragarukira. Pawulo imbata ya Yesu Kristo. Abaroma igice cya 10. Igice ya 10 umurongo wa mbere. Haranditse ngo bene data ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisiraheli ku Mana nukugira ngo bakizwe. Ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Cerebye ngaho urupfu ruri. Nukuvuga ngo wireba ko abantu bafite ishaka gusa. Ahubwo reba bagendera ku byanditswe byera kuko niyo muyobozi wa mbere w'ukuri. Yego. Naho ishaka ryo hari n'abagira ishaka mu mafuti. None se nk'umukristo banga gukora umuganda. Umukristo akanga gukora amarondo. Umukristo akanga gutanga umusoro. Akanga gutanga mituweli. Umusoro na mituweli. Uwo nguwo mu by'ukuri aba ari kwendereza ubwami. Ni ishaka ritavuye mu bwenge. Ritavuye mu bwenge. Ese bwo ritavuye mu bwenge bigenda gute? Iyo ritavuye mu bwenge barakwica ukabesha ngo nukurenganirizwa itorero. Barakwica wowe kagenda ubesha ngo warenganira itorero. Aho supasta burandi yabarenganyijwe itorero. Oya ishaka ritavuye mu bwenge. Kuva mu bwenge se bwo none se uwanga gusora
afite ubwenge kandi imisoro ariyo yubatse igihugu nawe atuyemo. Uwanga gutanga mitiwere agira ubwenge kandi afite urubyaro ajo bashobora kurwara kwitwatabwaho. None se uwanga gukora umuganda afite ubwenge kandi ari isuku. Urumva rero Kameme, urumva nawe amashaka umunsi twize ibintu bikomeye cyane. Hanyuma pastor, noneho tuvuge rero, urabona hari ukuntu leta iza, dusuppose nk'ubu nyine urabona yarebye ifata amadini avuga iti ibi bintu by'akajagari no. Bamwe bati Imana we, ati Imana izabahana, bari kwanga ko abantu basenga. Abandi bati Imana we, bari abantu n'abapagani. Ukurikije uko ijambo ry'Imana ribivuga, yego pastor, ubona biba bikwiriye ibintu nk'ibi cyangwa wenda hari ukundi babikora? Ni ingaruka y'ibibi, kuko ntabwo leta yabwiwe n'iki ko ari akajagari. Yatumye intumwa zayo. Oya, niba nta munyedini wayeretse ishusho y'akajagari yabibwiwe n'iki? Nose baba bahumirije. Oya bafite uwabatungiye urutoki. Hari umuntu nukuvuga ngo idini kibi cyaryo nuko hari uri hemberwamo n'utari hemberwamo. Icyo kibazo cy'idini ntari nkitorero. Idini hari uhembwa n'udahembwa, hari uhembwa menshi n'uhembwa make, kandi atakurusha amashuri, atakurusha n'ubushobozi, kandi yitwaza noneho Bibiliya. Yego, umuntu rero utahembwe, abandi bari kwandagara, abundi bari kurya, nawe muwe yatanzeho nawe arayifuza. Niwe bavuga atari ko ntunza agatoke bakayagabajya akaba make. Yego, ntunza agatoke kuko ni ubizi neza. Waruzi ko umuntu wo hanze agira ngo dukora kubera umuhamagaro. Ati abakorera Imana kuko Yesu atahembwaga, ubwo nabo nuko. Ariko yahagize umwe uva muri twe akatubwira ati muzizire gusa murebe ibihumbi n'ibihumbi. Urumva kuko ni ubizi. Wenda nabaye na diakoni yarabaze, we nta guhusha kuko ugomba kuvuga ukuri kuzagenzurwa. Ntabwo rero wabivuga utabirimo. Ubivuga wese aba yarabibayemo abizi. Ariko akagira ikibazo kuko hariho uhembwa n'udahembwa, kandi bose bari kuja mu ijuru, kandi bose batanga ari ay'Imana atari ay'umuntu. Yose atari ay'Imana afatwa n'abantu. Yego. Yakabati hari ukuntu nanjye nabigenza ndangafataho. Naho hanze se ubwami bw'isi bwamenye ibikorerwa mu itorero guta, ubwo hari umuntu ba muri iryo torero niwo uwerekana wabwira uti murebe. Hanyuma se pastor, mu bihe rero nk'ibyo biba bimeze gutyo, wenda hari n'ibindi wenda tuba tutavuze, umukristo nk'itorero rya Kristo umwe ufite ubugingo muri we yakitwara te, yabiba mati? Uko yabibamo nukuvuga ngo hari mu Bagalatiya igice cya 5 umurongo wa 16, yego, haravuga ngo muyoborwe n'umwuka w'Imana. Uko nibwo mutajaja murakora ibyo kamere irarikiye. Uko kurarikira ibyo abandi bahembwa ni kamere bibyutse. Ariko amafuti yabo ntiyakagobye kukudindiza. Wakwemera bakarya bakikururira imivumu bwabo, ariko wowe ugakiranukira Imana, ukabubaha mu buyobozi bwabo, ariko ntuhaguruke ugiye kubarwanya, kuko nawe ni ishari si ishaka. Naho byaba ari ishari si ishaka. Ese ubundi pastor, hari ibintu bijya bihanurwa ukajya kumva ngo wenda ngo mu bihe biri imbere ngo mubitegereze ngo hagiye kubaho wenda inzara, hagiye kubaho ibintu bikomeye, hagiye kuba ibintu nka biriya. Pastor, ubundi akenshi ira bintu biba ari ubuhanuzi bw'ukuri cyatubwira ko ari ubw'ukuri? Ya bari gusubira mu byanditswe byera. Waba ari gusubira mu byanditswe byera kuko niko bivuga. Ahubwo noneho abadasoma bakagira ngo arabyeretswe, bari gusubira mu byanditswe byera.
umuntu ubangwa hagiye kuba inzara ikomeye, hagiye kuba intambara ikomeye, hagiye kumeneka amaraso akomeye, ari gusubira mu byanditswe bye ntabwo aba yeretswe. Ibyanditswe byera birabivuga se? Birabivuga. Ese ubundi pasi none se ko ibyanditswe byera bidatanga itariki warayitanga? wapi benshi nayo batanga. Aravuga ati mbira bigiraje na Bibiliya ari kwivuga imyaka 2000 ari ngo ndaza vuba. None tugeze muri 24 2025 iyo ndaza vuba si ikiri vuba. Nawe niko ahaguruka akavuga ati mu kanya gato hagiye kuba ibibazo bikomeye nibi nari gusubiramo. Nibyo ngibyo none baba bashobora kuba bagiye bagakopia akabisoma kaza akavuga ati Imana irambwiye. We arahimbagwa Imana irambwiye utarahasomye akagira ngo ntari gusubira mu byanditswe. Hanyuma se pastor turi kugana no ku musozo. Iyo urebye ibihe turimo, isi ya none turimo, ugasoma neza ukurikije uko wabisomye wowe ubwawe nubwo tutazi gahunda y'Imana, pastor niki cyaba gisigaye ngo Kristo agaruke? Byabimenyetso ntibiruzura nakubwiye mu minsi yashize ndabisubiramo. Buriya hari aho ubutumwa bwiza mu bihugu by'Abisilamu butaragera. Ntabwo rero Yesu ashobora kugaruka iryo sezerano ritarasohora. Kandi usomye Matayo 24 umurongo waho wa 14 wahasoma. Matayo 24 umurongo wa 14. Matayo 24 umurongo wa 14. Aranditse ngo haranditse ngo umurongo wa 14 kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa ku isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize. Ubushakashatsi bwerekana ko hari henshi utaragera. Hasi pasa ko bamwe bavuga ko ibi bintu tuba dukora hano ku ma YouTube ku ma internet ko bishobora kuba impamvu yo kugeza y'ubutumwa. Oya ntabwo internet yageza ubutumwa ahantu hose kose, ntabwo hari iterambere. Hari inyeshamba zitagira itumanaho. Aho hose akwiriye kugerwa ko abatarambara amakabutura bacambaye imbindo baba mu ishyamba. Mwese abantu bagize telefone. Ahubwo nugukangurira abizera kugira ngo bahaguruke. None beko bikuremo cya gitekerezo cyo kugwira bicaye ahubwo bagende. Kuko isezerano rya Yesu ntabwo yavuze ngo mugwire, yaravuze ngo mugende. Bitiranije ro kugwira no kugenda. Ubundi ababonetse baragenda, abonetse bakagenda. Ariko ico cemezo cyo kugenda ngo buzinshingana ikomeye ubutumwa bukomeye bwa Yesu Kristo yasize ntabwo amatorero menshi abyishimira kuko iyo bagiye ndibatura. Hanyuma pastor dusoreze kuri iki kibazo. Niki cyabwira umuntu umunyedini mwiza utari umukristo? Umunyedini yerekana ugukiranuka kwinyuma. Umunyedini akiranuka inyuma, umunyetora agakiranuka imbere. Ubundi niko ka difference gatoya. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo mwambare birebire arabimanura bikagera ku birenge. Iyo bavuze ngo mutege n'amatwara yafuka. Iyo bavuze ni ngo umunyedini nyine yerekana inyuma cyane akarenza. Ahase ntashobora kubyerekana ari ukugira ngo nyine yubahisha Imana. Ni kuvuga ntumunyedini nyine iyo ijambo ry'Imana vango ubu bwoko bumpimbarisha iminwa ariko ibitima yabikamba kure. Yesu yashatse kwerekana yitorero riba ko atari iryo ry'inyuma. Soma Matayo aho ngaho ni 10:23 umurongo waho wa 13 haranditse ngo ariko mwebwe banditsi b'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwugarira ubwami bwo mu ijuru ngo abantu batabwinjiramo, namwe ubwanyu ntimubwinjiremo kandi n'abashaka kwinjiramo ntimubakundire. Ni ukuvuga ngo yambara birebire none akahinduka umucamanza w'abambara bigufi.
kuko atambarira birebire gushimwa n'Imana ahubwo yambarira birebire gushimwa n'abantu izo mpamvu ahinduka umucamanza w'abambaye bigufi ndice kigaragaza umunyedini pastor aho ngaho sinyuzwe none se ntashobora kuba yambaye birebire noneho ari ishaka ry'umurimo w'Imana kugira yubahisha Imana ishaka ry'umurimo rivuye mu mutima arabakunda ntabwo abacira imanza ako kantu ishaka ry'umurimo rivuye ku mutima arabakunda akunda babandi bambaye ese kubakunda ni gute pastor kubakunda ni ukuberera imbuto noneho bagashaka kumwigana kuko yabakorigiriye neza ntabwo abacira imanza ahubwo aberera imbuto ni ukuvuga ngo urugero yego umuntu akubwiye ati bene data muve mu bujura muve mu busambanyi kandi buri wese akunde mugenzi we nk'uko yikunda undi ntabivuge akavuga ati waburaye nashira agatoke hejuru ati ngiye ati fata igihumbura agasukari k'abana uwavuze ubutumwa n'uwuhe washyizemo n'agasukari k'umwana nibyo mpamvu aberera imbuto akareka kuvuga menshi ese buriya pastor noneho niba ari uko bimeze amadini ubu ngubu ubona ari mu nshingano zo gukora umurimo w'Imana nyine bazanira abantu kuri Kristo cyangwa ubona intego barayitaye inshingano ikomeye ya Matayo 28:19 havuga ngo nuko mugende muhindura amahanga yose kuba bigishwa banje yaribagiranye abakijijwe bazi kuvuga ubutumwa nabo bicaye mu rusengero si abari mu nguni zitarumva ubutumwa ninde uzabihageza abayicaye ese buriya bagombye gukora iki pastor bagombye gutegura ko abo kohereza bihoraho nka kuri abayehova babikora bakaba ati uyu ku kwezi turoheza babiri baje muri Arabia Saudite mu kwezi gutaha tuzohereza 5 baje muri Sweden mu kwezi gutaha tuzohereza 3 baje muri Palestine mu kwezi gutaha gutyo gahunda igahoraho wapi ibyo ngibyo byatuma amafaranga atakara kuko bagomba kubishurira bakanababeshaho byabikibazo nago byavamo Imana rero niyo yo gutabara niba ari uko bimeze Imana niyo yo gutabara ariko ikabanziriza ku madini igatabara amadini kuko akarengane kaboneka mu madini uyu munsi wa none ntabwo ari akarengane k'umurongo w'itorero oya ni ingaruka yo kutagendera mu murongo w'itorero umuntu pastor turagushimiye d'abord murakoze cyane turagushimiye hano kuri icano umaze gutanga umusanzu ukomeye kandi Imana ibiguhera umugisha murakoze namwe baho umugisha hanyuma abantu baba bumva wenda hari ibyo twavuze tutasobanuye neza mujye mutwandikira muri commentaire abantu mwumva hari ibyo mutumva neza nabwo mutubaze tubabarize pasteri ibyo mwumva pasteri yavuze ntabwo ari Imana ntabwo azi kuvuga ibintu byose ngo ngukuri 100% nabyo mwatubwira nawe ukatubwira uko byumva hanyuma umuntu wifuza kuvugisha pasteri nimero ye ni 0783 407035 hanyuma kandi nge mbabwira ko nukuri mujye mubikora na mobile money irakora pasteri arashaje urabona arakuze biba bikwiriye ko tumwereka urukundo pasteri abatubwiye ibintu bizima rega nanjye buriya nzi kumva ibintu bizima nimugire ngo wenda nubwo atari byose ariko umuntu ubeshya mba mwumva nase ko nayanzana abatwitse hanyuma nimero ye ni reka nyisubiremo abantu batari mu Rwanda no guteranya 2573834707035 pasa tubwiriye WhatsApp kuri channel ya gusenga everyday niyo nkunze kuboneka dukoresha 0786696620 0786696620 kuri channel ya gusenga everyday ushaka kutuvugisha kuri WhatsApp niho yadushakira murakoze Imana duhana umugisha pasa dusoze n'ubundi dusengera Imana turagushimiye turaguhimbaje wabanye natwe kandi twagusabye gutangirana natwe waravuze ngo babiri bari cyangwa batatu bateraniye mu izina ryawe iyo bahuje umutima uri hagati yabo natwe turi babiri dufite ibyiringiro kwabanye natwe tukaba twari batatu
turagushimiye ko tutari turi twenyine. Reka ijambo ryawe rigere kuri rubanda, abari kure n'abari hafi, abakeneye guhinduka n'abakeneye gukomera, kugira ngo izina ryawe ryubahirizwe kandi rihabwe icubahiro mu isi yose, maze abantu bose, amahanga yose bakumenye, bitwa abigishwa ba Yesu Kristo. Tubyambaje mu izina rya Yesu. Amina.